twabasuje n'ubundi inshuti zacu, mwebwe mwese muba mwaramaze gukora subscribe kuri OTC Group TV, mwebwe muba mutegereje amakuru atandukanye OTC Group igenda ikazi bagezaho. Yesu, uyu munsi rero ni ku itariki 16 z'ukwezi kwa 11 umwaka ni 2024 nk'uko bisanzwe. Hanyuma nanjye uje kubagezaho incamake y'amakuru tugiye kuba tuganiraho ni Olivier Ndatimana, GCV Africa Ambassador nk'uko bisanzwe. Hanyuma rero twihuse, uyu munsi dufite amakuru atandukanye kandi amakuru meza, ariko harimo n'amakuru tuba twifuza kugira abo duhugura, tubwira bimwe muko umuntu aba akwiye kwitwara. Turi mu ruhando mpuzamahanga, turi mu ruhando rw'ingeri y'ubukungu, ariko buriya biba bisaba no kugenda tugira ubumenyi. Ndetse icyo twavuga twebwe, umuyobozi wacu witwa Doris Yini yaduhaye nk'inshingano cyangwa twigishije icyo bita code of conduct. Code of conduct ni ukuvuga ngo kugira, kumenya uri we, kumenya uko witwara, kumenya icyo twakwita muri rusange icyo bita discipline y'ibyo umuntu aba akwiye kumenya, avuga n'uko akwiye kubyitwaramo. Kuko mu makuru uyu munsi twumva dufite dushaka kuganiraho, turashaka nanone kuza kugaruka kuri bimwe mu bintu abantu bandika cyangwa se bagatangaza, ariko bisa nk'aho ari ibihuha, mu rwego rwo kuvuga ngo babone views, mu rwego rwo kuvuga ngo babone ababakurikirana, ariko mu by'ukuri ejo n'ejo bundi bashobora no kwisanga bakoze ibintu bigize icyaha cyangwa se ibintu byabageza mu bindi bibazo byo kwisobanura. Ahangaha ikintu cya mbere duherero n'abantu bamaze iminsi bakoresha ifoto ya nyakubahwa wacu Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, bakabihuza na P Network bakavuga ngo Pi mu Rwanda ngo yemewe, ngo bagashyiraho n'ifoto ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Mu by'ukuri twebwe nk'abantu bahagarariye n'ubundi GCV mu rwego rwa Afurika, twabagira inama y'uko bishoboka bamenye uko bitwara ku bintu nk'ibyo ngibyo, ejo batakwisanga wenda hari ibyo bakoze bakwije ibihuha, bakwije ibinyoma. Ni byiza ushobora gukoresha ifoto ari uko ikinyamakuru cyabikoze cyayanditseho mu rwego ruri official, ariko mu by'ukuri gufata igihuha ukagiterura ugakoreshamo n'ifoto ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, twagira ngo tubwire abantu babikoze ko niba mubona nta ngaruka byabagiraho, cyangwa se mubona ari bwo buryo bwiza muhisemo, ubwo mujye mumenya ko habayeho n'ingaruka mwabyirenge. Ariko twebwe tuba tubaburira cyangwa se tubagira inama y'urwego rwo kwirinda ibisa nk'ibihuha. Gukwirakwiza ibihuha ntabwo ari byiza, izi ni imbuga nkoranyambaga tubamo, biba ari byiza rero kumenya n'uko ukwiye gutegura amakuru yawe mu rwego rwo kwirinda kuba wanakora ibisa n'ibyaha birimo ibyo twita ko ari ugukwiza ibihuha. Niyo mpamvu OTC Group akenshi ntago tujya dupfa kuzana amakuru adafite reference. Iyo dukoze inkuru tuzana reference y'icyo kintu aho cyanditse, ku buryo n'umuntu akidusabye twamwereka tuti dore ikinyamakuru kiri officiel cyabitangaje, tukabimwereka. Ariko gusa nk'aho ukoze ikintu cya rimozi gusa gisa nk'igihuha ukakivuga ntabwo ari byiza, cyane cyane nyine ukavuga ku bintu biganisha ku bayobozi cyangwa se abayobozi bakuru, wenda atari ibintu byabaye ofisiyeri biri kuvugwa. Ni inama tuba tugira ngo rero dutangirireho, kandi dusa nk'aho tubwira bagenzi bacu dukorana ko no kugira code of conduct cyangwa ethics biba ari byiza mu mwuga tuba twashatse gukora nk'itangazamakuru cyangwa se mu byo tuba tuhereza abandi badukurikirana. Ni byiza kugiramo iyo discipline. Murakoze rero kandi karakanya gusa twari dushatse kunyuzaho iryo tangazo cyangwa iyo nama kugira ngo abatwumva cyangwa abadukurikirana nabwo mumenye ko tuba tugomba kugeraho tutarenga, tukamenya n'uko dukwiye kuba dutwara ibintu neza. Murakoze cyane. Hanyuma reka twikomereze n'andi makuru yacu n'ubundi. Yese, nk'uko bisanzwe murabizi ko tugenda twegereza cyane igihe cyitwa ko ari igihe gitegerejwe n'abantu benshi, igihe abantu benshi bavuga ngo umushinga wa P Network noneho ugiye kwigaragaza, kandi noneho uze mu bikorwa bifatika, ndetse ibikorwa bizatuma benshi bamenya ko ikintu cy'agaciro ku isi cyabonetse. Ngira ngo rero
Open Mainnet ivugwa ko ari mu mpera z'uyu mwaka bivuga ngo dusigaje ukwezi kumwe n'iminsi itarenga 15 tukaba twamenye ukuri tukaba twamenye ibishoboka byose birimo kuvuga ngo abafite pay bagiye gutangira kubona icyo gukora bagiye gutangira guhaha bagiye gutangira kubona akazi muri makeya hari byinshi biteganyijwe igihe Open Mainnet izabibaye kuko hazaba havutse opportunities nyinshi cyane hanyuma ikindi dushaka kugarukaho mu nkuru yacu uyu munsi bimaze nk'iminsi ibiri cyangwa umwe mu bayobozi bakomeye dukorana ndetse tunabana no muri Global G7 Ambassador atangaje yuko uyu munsi wa none amaze kubagirana n'inganda zirengenye nawe amasezerano ajyanye n'uburyo bwo kugurisha amamodoka ku nganda ndetse n'ikigo cya nawe cya Estate Project aho agaragaza yuko ndetse hiteguwe cyane gutangira imikoranire nabo igihe Open Mainnet izabibaye uwo na undi n'uwo bita Marayisi muramuzi twakunze kuba hari n'amanama dukorana cyane yo mu rwego rwa GCV United Africa rero uyu we akaba aba mu gihugu cya Yemen urumva aba mu akaba ari nawe uhagarariye ibihugu by'Abarabu muri icyo twita Arab Country Ambassador rero uyu akaba ari numwe mu bayobozi bakomeye ba Pilot Ambassador ku rwego rwa region y'Abarabu yes rero twaganiriye byinshi ndetse amgezaho imishinga ye myinshi aho turi kuvuga yuko nubundi umupioneer wese uyu munsi wa none ashonje ahishiwe aho rero hateganyijwe ko izi nganda nazo niziba zamaze kuboneka mu rwego ruri tayari rwo gukorana n'aba pioneers birumvikana yaba pioneers bari muri Afrika yaba pioneers bari hirya ya Afrika urumva ko buri wese ahari azaba afite amahirwe yo kwenjoyinga ndetse kandi kubona ibyiza byose bihishwe muri uyu mushinga aho tubabwira ko opportunities nyinshi rero zigiye kuba ziboneka yes rero ayo namwe mu makuru ya trendinze cyane ejo aho twariho tubiganiraho avuga ko ndetse birumvikana na makuru yamaze no kubagera hirya no hino cyane rero uyu Maize areka tumushimire cyane Maize kuko ari umwe nawe mu bafatanyabikorwa bikomeye kandi witanga cyane rero ubwo nawe akaba ejo yarahoze nyine abadushyiraho aduhayereza inkuru nziza ivuga yuko mu gihe kitarambiranye muri mpera z'uyu mwaka nawe izi nganda ziza kuba ziri tayari ndetse hari n'inama iteganyijwe tuzagirana muri iyi minsi igendanye n'iyo myiteguro yose birumvikana nk'uko twabibabwiye uburyo bujyanye na shipping uburyo bujyanye no kwishyura ibyo byose bizaba byoroshye cyane nk'uko twabibijeje ndetse twanababwiye ko natwe nka Kigali Hot Market Limited company isanzwe n'ubundi iri mu myiteguro yo gukora akazi ka shipping mu bihugu bya Afrika ndetse n'ibihugu bya Amerika Burayi tubabwira ko natwe turi mu myiteguro yo kuzaba dukorana n'inganda zikomeye zitandukanye ndetse n'abacuruzi batandukanye bakomeye aha rero tukakubwira ngo niba waramenye OTC Group TV niba waramenye Kigali Hot Market ushonje uhishiwe kuko byanze bikunze umurongo mwiza twamaze kutegura w'abantu tuzaba dukorana rero tugenda tubabwira ko kuba warakoze subscribe kuba dukurikirana mu byukuri amahirwe yose urayafite yo kugira ngo tuzasangire ibyiza byinshi cyane biri muri uyu mushinga yes izindi nkuru rero ziri kuvugwa cyane ni nkuru n'ubundi nyuma yuko nyuma yaho Donald Trump abereye perezida wa 47 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahigitse kuri uwo mwanya Kamala Harris ahigitse
uwo mudamu rero wari umuri umudemokrat biravugwa cyane ko Trump mushingano afite cyangwa se intego yihaye cyane mu bigaragara muri ubu buyobozi bwe bw'imyaka itanu agiye kuba yobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ntego afite cyane ni ukuzamura ubukungu ndetse no guhagarika intambara zimwe na zimwe zihari muri makeya afite mission nini cyane ariko mu kintu kibanze yahereye ku kintu cyo kugaragaza ko azanywe no kuzamura urwego rw'ubukungu aho buva bukagera aho yemeye no kwitashyiraho department ishinzwe ibijyanye n'ubukungu ndetse kandi akayishyiraho umuherwe Elon Musk nyuma yo kuba rero yarashyizeho Elon Musk nk'umwe mu baherwe bakomeye ndetse binavugwa cyane ko ari umwe mu bantu bamushyigikiye kandi nawe akamuha inkunga imugeza ku ntsinzi yo kuba perezida Elon Musk rero yaje kuba nawe ahabwa cyangwa agororerwa uwo mwanya wo kuyobora department ikomeye yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubundi muri iyi manda igiye gukurikira yes rero nyuma yuko Elon Musk aha uwo mwanya undi muntu nawe uvugwa bikomeye cyane n'undi muntu witwa Eric Wall nawe akaba yamugize director of international network marketing strategy uyu nawe rero biravugwa ko ari umwe mu bagabo batoroshye usanzwe afite ibigwi bikomeye cyane mu bijyanye n'ubucuruzi mpuzamahanga akaba nawe ari umwe mu bakire cyane bavugwa hariya mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yes abasesengura byinshi rero bagenda bagaragaza ko n'ubundi impamvu yuko aba bagabo bari kugenda bahabwa imyanya ikomeye ari ibijyanye n'ubucuruzi n'ubundi bwitezwe mu mushinga wa Pay Network nk'uko byagiye bikomeza guhishurwa ko mu mpera z'uyu mwaka hari ifaranga rishya cyangwa hari amafaranga mashya y'ikoranabuhanga Leta Zunze Ubumwe za Amerika azaba yemeye kwakira ndetse no gukoresha aho byitezwe cyane ko iyi launch ya Pay Network izaba ifitanye uruhare n'imyiteguro yose uyu mugabo Donald Trump ari gutegura bivugwa ngo rero uyu munsi hari amahirwe menshi cyane ku bantu bose bamenye cyangwa se batunze Pay Network aho ibinyamakuru byinshi ku isi biri kugenda bibigarukaho abo abasesenguzi bakomeye bari kugenda bagaragaza ko byanze bikunze Pay Network yamaze kwigaragaza ko ifitanye uruhare n'ubuyobozi cyangwa na leta ziyoboye Amerika ndetse kandi si muri Amerika gusa tugenda tubona ko hari ibihugu byinshi cyane bigiye bishyigikiye uyu mushinga wa Pay Network tubona ibihugu by'Ubushinwa ibihugu bya Korea y'Amajyepfo ndetse n'ibindi bimwe mu bihugu bikomeye cyane bifite ijambo rikomeye ku isi harimo n'Ubwongereza twagiye tubagezaho mu minsi yashize ibyagiye bitangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye bivugwa uko ibihugu byagiye byakira uyu mushinga wa Pay Network ndetse n'ingamba zihari cyane cyane kubamenye uyu mushinga isi yose twavuga ko imaze kwakira no kumenya ndetse uzaba ufite intego zikomeye zo guhindura icyerekezo cy'ubukungu bw'isi aho umuntu wese uyu munsi umfite Pay Network ashobora kuzisanga nyine icyiciro cy'imibereho ye cy'ubuzima cyarahindutse neza cyane hanyuma ikindi tugaruka tubabwira nuko nk'uko twabivugaga biragaragara ko byanze bikunze nta yindi integuza uyu mwaka Open Mainnet igomba kugaragara cyane cyane ko nk'uko twabivuze n'ubundi nyine intego zose zisa nkaho zari zarihawe zisa nkaho zimaze kugerwaho uyu munsi Dr. Nicolas atangaza bwa mbere ko target yo kuronchinga Pay Network muri uyu mwaka igendanye n'inshingano eshatu bihaye urwa mbere rwari uruhare rwa core team kugira ngo inoze kandi itunganye ibyari ngombwa byose icya kabiri cyari uruhare rwa P Community nayo igomba kugaragaza uruhare rwayo yuko ishyigikiye kandi iri kumwe cyane n'abayobozi ba core team icya gatatu rwo kwari kugira ngo habe haboneka abapartners barimo government sectors cyangwa se abandi bikorera ariko bafite
bafite uruhare rukomeye cyane mu gushyigikira uyu mushinga. Ibyo byose rero amakuru agenda agaragara nuko byamaze kuba biboneka, ndetse kugeza aho uyu munsi tukavuga ngo nta gisigaye uretse gusa ijambo rimwe rizasohoka ryuzuza ibimaze kubakwa, ryuzuza aho ibintu bigereye. Kuko uyu munsi kuba bakitubwira ko gukomeza gushyigikira amasoko, gukomeza gushyigikira GCV, gukomeza kugaragaza ubucuruzi, kwigaragaza nk'abacuruzi, kwiyandika muri sisiteme z'abacuruzi, ibyo byose rero nyine ni imyiteguro yagomba gukorwa mbere yuko hagaragara ko Pi Network igiye gutangira gukora nk'amafaranga. Mu kiganiro cyacu cy'ubushize twababwiye ko hazahita haboneka opportunities nyinshi, hazaboneka ama forex biro, hazaboneka ibigo byigenga bifite cyane amavantage azaba akorana na Pi Network. Tukubwira gusa ngo Pi ufite, komeza umenye ko ari ikintu gikomeye cyo kurinda kure, kandi ukakirinda mu buryo buri jaruzi, kugira ngo wirinde cyane ingaruka zo kuba wakwibwa. Yes, ikindi rero twababwira gikomeye kandi kibabaje ndetse kinateye ubwoba nk'abantu bagerageza gukurikirana amakuru ya sisiteme, nuko twamaze gusanga abantu bagiye bahindagura ifunguzo zabo cyane. Urabona hari ukuntu ufata ifunguzo za wallet ukazihindura, ejo ukazongera ugahindura izindi, ejo ukongera ugahindura izindi, bivuga ngo ifunguzo ziba zaramaze gushyirwa muri wallet muri gatatu no muri gatandatu. Mu by'ukuri nuramo kuzihinduye ukwiye gutekereza no kubika za zindi wari ufite ntuzijugunye, kuko byamaze kugaragara ko hari uburyo Pi n'ubundi zigenda zikimukira kuri za funguzo n'ubundi witwa ko wakuyemo. Ubwo rero bivuze ngo ushobora kuzikuramo za zindi wajugunye, Pi zahimukira ukazasanga nazo urazibuze, urazihombye burundu. Niyo mpamvu mutubabare icyo kintu twasabaga yuko niba ifunguzo zawe uriho uzihindura ariko n'iza mbere wizijugunya, kuko we never know. Sisteme twamaze kubona ko ibyo bintu bishoboka byose, kuko hari umuntu wagize icyo kibazo tuhita dutekereza ko dukwiye no kubitangariza n'abandi bakarya bari menge. Niba uhinduye ifunguzo mu by'ukuri za mbere ukizifitemo utari ukuzita, wizitakaza n'iza mbere, byose bibike kugira ngo uzabanze umenye sisitemu uko izabikora. Kuko urwo ni urugero rw'umuntu umwe twabonye ejo, ubwiwe yarabyikoreye abihindura neza nta wundi wabimukoreye, ariko Pi zirangije zirenga 1,000,000 ziragenda zimukira n'ubundi kuri ya zafunguzo za mbere yarimuye cyangwa se yarakuyemo, kuko urumva yari yarakonfirimye izindi za kabiri, ariko Pi ziranga zikomeza zijya kuri zimwe za mbere. Iyo rero ni experience yo kuvuga ngo umuntu wese abyitondemo, ejo udamayininga udakomeza ugakora mu by'ukuri, ariko hari igihombo witeguye. Rero ni byiza kugenda tumenya ibyiza byose biri muri uyu mushinga, ariko nyine icyo duharanira twese ni uko buri wese azaba afite Pi ziwe kandi akaba zifite mu buryo bwiza. Nicyo tubifuriza mwese rero, hanyuma dukomeza tubabwira ngo mugire weekend nziza. Amakuru yatandukanye tuzagenda dukomeza kuyabagezaho, kandi tuba tukubwira ngo nawe utarakora subscribe ugomba kuyikora kuri Otis Group, kuko turabakunda namwe muradukunda, ndetse kandi turabizi ko benshi tumaranye igihe kinini. Rero inshuti yawe murahorana ibihe byose, natwe ibyiza byose bishoboka byo muri uyu mushinga wa Pi Network tuba tubizeza ko muri mu bantu ba mbere tugomba kuzabigendera kandi kubigezaho vuba. Imana ibarinde mwese rero, caho caho, indi sango itaha ni ubutaha ku makuru atandukanye. Caho caho, mwari kumwe na Olivier guturuka Otis Group.